Yes, reka nongere mbahe ikaze. Uyu munsi nkaba ngira ngo tuganire ku nkuru y'akana gatoya bita ngo ni Ricky. Kakaba ari akana kaba karavukanye amababa, ndetse kano kana abaturage baba bagakunda bya danger, ku buryo buri gitondo abanyamakuru baba bateraniye ku rugo rw'iwabo wa Ricky bareba aka kana kavukanye amababa kaguruka. Gusa ikirenze kuri byo, mushiki wako aba yarakaziritseho umugozi kugira ngo katazaguruka kakarenga. Ubundi byaje kugenda gute? Cyari igihe kimwe umubyeyi yari atwite, ndetse umubyeyi yagiye kubyara, abyara akana. Ako kana icyaje gutungurana ni uko abaganga baje kubona akana kavutse ari gashyashya, ako kana kakavukana amababa. Aka kana karakura, kagakura nk'abandi bose, ndetse umubyeyi aba ahora arira cyane, kuko aba avuga ati: "Ni gute abandi bantu babyaye abana bazima, ngewe nkaba nisanga narabyaye umwana ufite amababa?" Umubyeyi inkuru aba agenda akayitakira n'abandi babyeyi, abandi babyeyi baziranye, akababwira ati: "Si ubundi Imana yamuye iki?" Ariko n'ubundi buriya igihe kiragera, kuko aba ari umwana nk'abandi, uretse kuba aba yaravukanye amababa nyine tu just, ariko ntabwo biba bisobanuye ko uyu mwana atari umwana umeze nk'abandi bose. Mama nta kindi, abagurira akana agapira, bakajya gutembera, ndetse ikirenze kuri ibyo ngibyo, akana kajya kwiga nk'abandi bana, ariko baba barakaguriye umupira ku buryo bagerageza kugira ngo bapfundikire ya mababa. Ntabwo ari ibyo byonyine, uyu mwana bagerageza no kumuca amababa, ariko uko babigerageza kose n'ubundi uyu mwana birangira amababa yongeye akamera. Umwana bamuca amababa akongera akamera, ejo bundi agakura, amababa bakongera bakayaca, akongera akamera, gutyo gutyo. Umwana avuka nk'abandi bana bose. Ndetse umwana mama we mu gitondo nk'uko bisanzwe abamushyira kuri moto, umwana akajya kwiga nk'abandi bose. Uretse kuba uyu mwana aba yaravukanye amababa, nta kindi kintu, nta n'ubundi busembwa na bumwe uyu mwana aba afite. Mu yandi magambo, mwarabibonye dutangira, kano kana mu gitondo cya kare cyane ababyeyi ba abanyamakuru baba bazindukiye iwabo mu rugo. Ibi bintu nabyo bikabangamira mama w'umwana. Abaturanyi baba baje kureba akana kaguruka, nabyo bikabangamira mama w'umwana. Ndetse abandi baba basabye mama w'umwana, bavuga ati: "Uyu mubyeyi nyamara wasanga yarabyaye ikivejuru, wasanga n'iyi famille ubwabo ari ibivejuru." Ibi biba bituma mama w'umwana buri gihe ahora ajya gukora za operasiyo ngo arebe yuko bagabanya uyu mwana amababa ye, bakayaca. Ndetse uyu mwana urumva nawe uburibwe ababaho. Mbese urumva uyu mwana ni nk'uko nawe wavukana amaboko, ariko kwa kundi uvukanye amaboko, nawe banza wibaze ya maboko yawe bakajya bayaca. Aho biba bitandukaniye ni uko uyu mwana we uko bamuciye amababa, n'ubundi amababa yongera akamera, kuko uyu mwana mbese aba no, aya mababa aba ari nka kimwe mu gice cy'ubuzima bwe, nk'uko umuntu bamukura amenyo. Murabizi abana batoya, umwana mutoya umukuye amenyo, amenyo uko wayamukura kose, umwana arongera ayo menyo arongera akamera, uretse ko umuntu wenda ashobora guhagarara kumera amenyo wenda agize nk'imyaka runaka. Akenshi na kenshi ku myaka 17, 18, umuntu ufite amenyo bakayakura bihita birangira. Barakwereka hakuno mu rugo, nibyo bakwereka bimwe mu bintu biba byarabaye. Uyu mubyeyi aba agenda aserera yirukanka ku muhanda, ndetse akaza guhura n'umusore. Uyu musore iyo bahuye barakundana nk'uko bisanzwe. Bari kukubwira inkuru y'ukuntu kari akana kavutse, uko bakundana. Ndetse murumva nyine nimba abantu bakundana, byanga byakunda igihe kiragera hakaza gushya. Iyo hahiye namwe murabyumva, avuka umwana. Gusa uyu mubyeyi ntabwo uriya mwana ari we mwana wenyine aba afite, aba afite akandi kana k'agakobwa, gusa kameze nk'aho gafite irungu. Ndetse mu irungu kaba gafite, kaba kifuza yuko byibuze nako hagira undi muntu uvuka byibuze bakabana. Bari kukubwira ukuntu biba byaragenze. Mama wako aza hakuno, agatangira agateretana n'umusore. Umusore mu rugo bateretana, mama wako nyine murabyumva, baba bari ba badamu ku muhanda babirirwa birukanka ngo barebe ko babaho, barebe ko babasha kurya, barebe ko babasha nabo guhaha ngo babeho. Ndetse umwana bataha mu rugo yenyine ni undi mwana bari kutubwira, ndetse akaba ari umwana w'uyu mudamu. Urumva nyine byanga byakunda uyu mwana bafite irungu. Namwe murabizi nk'ababyeyi, iyo wabyaye umwana umwe, igihe kiragera wa mudamu bakamutera inda. Iyo bamuteye inda haba iki? Namwe murabyumva nyine, iyo bamaze kumutera inda, ubwo urumva nyine abagomba kubyara, nawe akabyara umwana nk'abandi bose. Muri icyo gihe havuka akana gato. Ni inkuru bari kugenda bakubwira. Twavuye ukuntu kariya kana iyo bakabyaye baba bagenda bakagakatisha amababa. Bakareba ko wenda kakongera amababa, n'ubundi amababa akongera akamera. Bigera nyuma mama wako akaza kwirengagiza, akavuga ati: "N'ubundi ntabwo nzakomeza guca umuntu amababa, reka bino bintu mbyihorere." Sasa wa mubyeyi iyo ahuye n'uwo mugabo babyara akana, akana karaza bakakonsa nk'abandi bana bose. Umwana iyo avutse baba bagomba kumwonsa. Papa wabo baba bibaza akana babyaye, kano kana ni nyabaki? Ni akana kameze gute? Muzehe arara adasinziriye, kuko bavuka bwa mbere babyara uriya mwana babona ko uriya mwana byanga byakunda ari umwana wavutse avukanye izindi mbaraga, cyangwa se ku bundi buryo dushobora no kuvuga ko aba yaravukanye, wenda se reka tuvuge ko aba yaravukanye ubundi bumuga runaka natwe tutazi, tutabona n'ukuntu tubusobanura. Umugabo atangira kugenda abwira umugore ati: "Wa mugore we, koko ni gute kweri, gute tubyara umwana umeze kura? Bino bintu ngenda birambiwe." Ariko nanone nyuma akagaruka, bakongera bakiyunga, bakaganira n'urukundo. Buri icyaba icyo ari cyo cyose mwaba mugomba kongera mukaganira. Mbibutse gatoya, babyaye akana kandi ni akana gato cyane. Akana hakuno barakwereka mama nakomeza kwita kuri famille, agakomeza kwiha agaciro. Umwana abaganga baba baravuze bati: "Uyu mwana hari ikintu twabonye." Bwa mbere avuka amababa yaciye, bwa kabiri ya mababa baciye n'ubundi arongera akagira ate? Agatangira agashaka ahantu agomba gutambuka. Bwa mbere bamuciye utuntu babonaga tutameze nk'aho ari utubaba, tuba tumeze nyine nka twa dutoki bita ngo ni uturegeye, bagatekereza ko birangiye, ariko ntabwo ariko bigenda, kubera ko n'ubundi umwana baba bicaye bakabona umuntu arongeye yabaye umutuku, ndetse nk'ikimenyetso kigaragaza yuko uyu mwana atigeze akira, ahubwo agiye kongera akazana iki? Akazana amababa. Papa atangira kubabara, kuko wenda aba yarazi ngo cya gihe ubwo babyaraga byararangiye. Papa icyo akora aragenda. Barakwereka kano gakobwa gakuru gasigarana mama wako. Icyo bisobanuye, papa aragataye. Icyo bakora, gakomeza kita ku muvandimwe wako, kakamwitaho, kakamuha agaciro. Buriya ni byiza yuko mwabana mwe, icyaba icyo ari cyo cyose, umuvandimwe aba ari umuvandimwe wawe, ugomba kumwitaho. Barakwereka mama aza ahangaha, bakabona amaraso. Mama aza yirukanka, yibaza ngo byagenze gute? Aya maraso ateye yaturutse he? Ese umwana wanjye bamwishe? Ni ahantu akana kaba karyama, bagasanga akana kagurutse, ndetse amababa yongeye aratunguka. Mama atinyamo, mama agira ubwoba. Akana kiwe yabyaye bwa mbere bagaciye utuntu tumeze nk'aho ari uduki, ari uturegeye ukuntu, ariko noneho mama ubu arabireka, akareka umwana akamwakira uko ari, akemera akamufata uko ari. Buriya niko ubuzima bumera. Icyo bigusaba ni kimwe gusa, ni ukwihangana. Ndetse barakwereka hakuno akavandimwe ke kaba kari kurya, kakamubaza: "Se mama, muvandimwe wanjye bizagenda gute?" Yaranga hari message imwohererezwa, ndetse iyo message yishe mama ntabwo ayitaho, aratuza. Akana bwa mbere bagaciye, uko gakura akana ngako amababa agenda atunguka mu mugongo, mama ariko agenda ashyiraho ka metero arebe. Bwa mbere bagaciye utuntu tumeze nk'uturegeyo, mama wako barakwereka amudodera n'agashati. Agashati amudodera kaba ari agashati yasize aho amababa azajya anyura. Barakwereka hagono kano gakobwa kaza kureba uyu mugabo. Uyu mugabo ndetse niwe wabyaye uriya mwana. Akazamuha: "Ese wa mugabo we, tumwana ubyara abantu ukabajugunya, mbese ni nko gutera amagi ukajugunya." Umugabo aravuga ati: "Genda ubwire nyoko ko ntazigera ngaruka iwanyu mu gihe cyose yabyaye igishitani hariya mu rugo." Akana gatangira kwitoza kubyina nako kuguruka, ndetse barakwereka agashiki kako haro gakora akantu ahangaha, bagatangira kugenda bakogosha neza, kuko baba barabyakiriye, babona nta kundi babikora. Umwana barakwereka amababa atangira kuzaho n'utwoya gusa. Mama nk'umubyeyi nta kundi kuntu yabigenza, nawe aratuza. Gusa mbibutse, buriya iyo ufite ikintu gitandukanye n'icy'abandi bantu mu rugo iwawe, hari ababyakira, muri karitsiye hari ababyakira, ariko hari n'abo kubyakira binanone. Bano bari hano babona akana kaguruka hakuno muri nuza, abaturanyi bagatangira kubimenya ko muri runo rugo harimo akana kameze ukuntu nyine tu, akana kavukanye imbaraga, gafite n'amababa, kanaguruka. Barabimenya, bakabisobanukirwa naribi. Akana ngako hakuno muri alimentation gatangira kugenda kaguruka mu kirere, abaturanyi nabo bageza nyuma bakabimenya, ndetse mama wishe umwana we bikarangira akabyihorera, ntabwo akomeza kubiha agaciro. Ndetse abaturanyi batangira gukunda kano kana kubera ukuntu kaba karavutse kameze nka feri, kaguruka mu kirere. Barakwereka hakuno, umubyeyi atangira kuzana umwana kwa muganga. Muganga akamubwira ati: "Uyu mwana wawe nta kintu twabikoraho. Bwa mbere yaravutse tumuca amababa, ariko ubu ngubu ntacyo twabikoraho, byararangiye." Uru ni urugamba ugomba kurwana nk'umubyeyi. Ikindi, muri sosiyete uzamenye ko abantu bose batazagukunda kimwe. Bamwe bazakwanga, abandi bazakwemera. Icyo uzakora nta kindi, ni ukwihangana. Ikiba nta kindi, umubyeyi nawe ariyakira. Agiye ahaciye hose, inzira yose anyuzemo, abanyamakuru baba bagenda bamwomeka, bamubwira ati: "Twereke uwo mwana wabyaye uguruka ufite amababa." Namwe murabyumva, kiba ari ikibazo. Umubyeyi ubwe atangira kubona inkuru ku itangazamakuru avuga ku mwana yabyaye, akana kaguruka. Gusa we nta kundi, umwana aramwakira, agatangira kuzajya bamureka. Akana ngako kari kwigurukira mu nyubako, kayikatakatamo. Barakwereka wa mugabo aragaruka nyuma. Bibutse uyu mugabo niwe wakabyaye, ndetse yari yarakanze. Ariko byonyine umwana ahita aba afite mu gace kubera ukuntu afite amababa, abantu baza kumureba bishyura amafaranga. Papa we aragaruka akaza mu rugo, agakobwa karababara cyane. Umubyeyi wamenye yuko babyaye umwana uguruka akamwanga, areba akavandimwe akavuga bati: "Mwana musaza wanjye, ihangane, niko bimeze. Ndetse ibyo uvuga ni ukuri. Iyo abantu bakubonye uvutse uri kidasanzwe barakwanga, n'abakwereka ko bagukunda rimwe na rimwe barigendera. Ariko iyo babonye icyo bitaga inenge hari icyo kikugejejeho, baragaruka. Niko ubuzima bumera." Ni akana kandi koko, papa aragaruka, gatangira kuryamana na mama n'ubundi nk'uko bari bisanzwe, bati: "Chérie, reka ndagukunda, ntugahangayike, naribi nabirenze. Ubuzima reka buri aho ngaho, jya utuzamo." Wani kwereka papa natangira gukunda akana, kuko aba abona ko n'ubundi sosiyete yamwakiriye. Akana yitaga agasimba bigatuma ahunga, akagenda akirukanka, akabona akana ahubwo sosiyete muri rusange iragakundira n'akishimira. Akana rimwe gashaka kuguruka, kameze nk'aho kadashaka ko uyu mugabo aba ari aho ngaho. Akana ntabwo gakeneye kubona umugabo wakabyaye. Yamara kukabyara agahunga akirukanka. Papa avuga, akavuga ati: "Mwana wanjye, bino bintu kubyakira biragoranye." Mama nawe akavuga ati: "Rero kuba bwa mbere byarakugoye kubyakira, nicyo kiri gutuma uyu mwana no kukwegera ari ikibazo, adashaka kugira ngo anakwegere." Kwereka rimwe umwana rimwe aba agenda akaguruka agakomereka. Wa muganga nawe akomeza kubasura, areba akana. Akana nta ribi, kaba ari akana gato cyane, ni inzirakarengane. Barakwereka batangira kuza kukigaho, ni ubushakashatsi, berekana ukuntu aya mababa ubwayo afatanye n'umugongo, berekana yuko kuyaca hari igihe byateza ikibazo. Uyu ni umuganga, aba ari gukora kuri kano kana w'ubushakashatsi. Ndetse papa uburyo agarutse, aba ameze nk'aho agarukanye n'uriya muganga, baraganiriye kugira ngo kano kana bagace amababa. Barakwereka akana baza kugaca amababa, nibyo bakwereka. Kwereka kano gakobwa nako kaba kari ahangaha, kabyarwa ko nakuye umugore, ntabwo ari akuye umugabo. Umugore aramubwira ati: "Ese koko buriya kiriya cyari cyo kintu wagombaga gukora?" Umugabo akavuga ati: "Ariko turi kubona amafaranga. Ikindi, kuba uriya mwana we bagiye kumukoraho ubushakashatsi, tugiye kwakira amafaranga." Umugore akamubwira ati: "Amafaranga niyo akugaruye, nta kindi kintu gitumye uza ahangaha, ugarutse kuberayo koko." Umugabo akamubwira ati: "Oya, ntabwo ari amafaranga ngaruye, ariko nanone ndagira ngo umenye yuko umuntu nk'uriya muri rubanda ntabwo azigera atuma dutekana. Abantu bazatwanga, bazatwita ikivume. Ariko nawe wibaze nk'umugabo, kuba narasohoye inanga, izo nanga zikavamo umwana ufite amababa, urumva atari ikibazo?" Barakwereka hakuno umugabo asohokayo. Ndetse mbibutse, uyu mugabo icyo abareba ni amafaranga. Abanyamakuru baba ari benshi muri famille. Umugore asohora umwana, umwana nimba bamuciye amababa, nimba byagenze gute ntabwo mbizi, akamuzana. Abanyamakuru bari hano bari benshi, ndetse na wa mugabo aba ari ahangaha, kuko uyu mugore aba amaze kuba icyamamare byonyine kubera akana babyaye. Kumbe byarangiye batagaciye amababa, akana batangira kukagurutsa, abanyamakuru bafotora. Iyi ni hit, ni amafaranga. Papa nawe agatangira kwishimana n'umugore, kuko aba yabibonye ko uyu mugore n'ubundi akana babyaye gatangiye kuzana amafaranga, aho kugira ngo kazane umuvumo muri iyi famille. Umugore agira atya akarekura umugozi, noneho akana kigendere. Mbibutse, mu busanzwe akana gacaho kakaguruka, umugore arekura umugozi atabizi, abanyamakuru bose bakomeka akana ngako ku mazi. Kaba kari kugenda kaguruka kerekera ibirere, ndetse akaba kabizi ko byanga byakunda abantu barimo baragafotora. Akana barakarekura kakigendera, bagategereza ko kazagaruka. Akana ntabwo kagaruka, ni kariki. Ndetse barakwereka bategereza umwana. Mbibutse, mama yamurekuye ameze nk'aho abishaka. Mama yabibonye, abanyamakuru bakeneye hit, bakeneye views, barimo barashakisha akana. Uko mama yakakarekuye atabishaka, akana baragategereza ntikazagaruke. Kuva uwo munsi mama aguma mu gahinda, kwereka umuvandimwe we, agatangira kugenda atanga impapuro: nihagira umuntu utubonera akana kitwa Riki, akana kagurutse kitwa Riki Sanchez, ndetse kagiye ntikagaruke. Mama barakwereka atangira kwicwa n'agahinda. Gusa mama nawe ikigaragara aba yabikoze atabishaka. Mbibutsa, abafite akagozi yakaziritseho kugira ngo arebe ko kariya kana wenda katazaguruka kamusiga. Kwereka umunsi umwe mama ari hano, umwitero uragwa, mama akajya mu mazi koga. Mbibutsa, hano hantu ni naho yarekuriye umugozi kariya kana kakagenda. Agize atya abona akana kagarutse. Yo, akana karagaruka, ndetse n'ibyo kari kambaye byaravuyeho, amababa yarakuze, yarabaye manini cyane. Mama aravuga ati: "Mwana wanjye, wakuze bingana gutyo, wanganye gutyo?" Yo, ati: "Wa mwana, igihe wagendaga narababaye, nagize agahinda, nagize umubabaro." Mama areba akana gusa, n'ubundi ntabwo akana kamugarukira. Gusa araza akabwira umugabo ko yabonye akana, kandi akana kaje kakamwiyereka, bisobanuye ko aho akana kari nta kibazo. Aramubwira ati: "Mugabo mwiza, reka turekere aho gushaka uriya mwana. Hano muri sosiyete ntabwo bamukunze. Icyo bakeneye, bakeneye bamufotore, bandike inkuru na buri kimwe cyose bashaka." Kamwibutse, nyaboneka kora subscribe kuri YouTube channel yacu, ni Byose Media TV. Hanyuma ikindi cyose wakenera kumbaza, andika nimero 0787510721. Numara kuyandika muri telefone yawe, uyisevinge, ujye kuri update, ushake channel yacu yitwa Pavete Nyiribisiga, umfollowing, ubundi uzajya ubasha kubona amakuru ya filime zose zakorewe muri Perfect Entertainment hamwe na Byose Media TV. Ciao ciao, I love you so much. Nge nitwa Perfect Wimana.